Mato nyine, mato cyane muri circulation, abantu bashobora gutsindirwaho mu gihe utayitayeho. Buriya gutsinda ikizami cya circulation ntabwo bisaba kuba uzi imodoka cyane, ahubwo bisaba kuba uzi formule z'ikizami. Niyo mpamvu hari ukuntu umuntu ashobora gutwara imodoka ye imyaka 5, ariko yaza mu kizami akaba yatsindwa n'akantu gato: kwibagirwa ikinyoteri, guhagarara ahantu hatemewe atarabizi ko ibyo bitemewe, ko yakwiye imodoka ye ntaho hatemewe guhagarara, ahagarara aho abonye. Hari amakosa nkunze kubona n'abashoferi basanzwe batwara imodoka mu buzima busanzwe, bafite na permis, bakora kandi ajyanye n'ino mirongo. Hari igihe umuntu aba ari kuzamuka, ari kunyura ahantu hari umurongo urombereje atemerewe kudepansa, imbere ye hakaba hari nk'ikamyo kandi ahantu akabaterera. Urabizi ko ikamyo ziba zigenda gake, akarambirwa akadepansa kuri uwo murongo. Hari igihe udepansa ya kamyo igahura n'imodoka imanuka, ukabura ahantu unyura kandi warangije kuyidepansa, kandi utari bwanasubire inyuma. Ibyo biteza impanuka. Hamwe usanga umwe ari kwihengeka ashaka gushakira inzira kugira ngo utamugonga kandi ari we wanamwinjiranye. Rero ni byiza ko mu gihe ubona hari umurongo urombereje, no mu gihe ufite permis ibyo birakureba, ugomba gutegereza ikinyabiziga kikuri imbere kikagera ku murongo ucagaguyeho, ubasha kureba imbere yacyo, ubona neza ko nta nkomyi, ukabona kumudepansa, kuko biteza ibyago kudepansa ku murongo urombereje uri mu ikorosi abantu batabasha kureba. Ntabwo ibyo bireba umunyeshuri uri mu kizami uri kumwe n'umupolisi, kuko n'uba uri mu muhanda kamera nako umupolisi uhagaze ku muhanda, iyo udepanje ahantu akureba hari umurongo urombereje, araguhagarika akakwandikira. Numva ko amakosa atareba umunyeshuri, areba n'umuntu ufite permis ariko wenda atabizi, kuko hariho n'ubikora nkana, kuko avuga ngo nta mupolisi uhari. Gushaka gusoza kudepansa aha hantu, ugahita uhura n'umupolisi, agahita akubwira ati: "Hari ahantu wadepanshije nakurebaga kandi hari umurongo urombereje, ntabwo byemewe mu muhanda." Nabo bajya babandikira. Irinda aya makosa mu gihe ufite permis, utwaye imodoka yawe, unayirinde mu gihe uri mu kizami.